ko yica. Urebe ko yica. Nitwa Nyirabazungu Koreta. Iwacu ni mu kagari ka Saga, umurenge wa Muganza, umudugudu ni kanto ya mbere. Nawe uri umwe mu bantu borojwe, urumva umeze ute ku mutima wawe? Jewe ubu ntabwo nabona uko mbivuga, byandenze ubu ngubu. Nishimye, nanezerewe, aho abantu ndyama uno munsi ntabwo mbizi. Tekereze nawe umuntu mperuka gufata inkongoro 94 jenoside itaraba. Kuva jenoside yabaye bagahita bapyatura, sinongera no gukora amavuta y'inka. Naravuze nti Imana nimba wumva ko nzongera nkacanira uzancanirire. None Yezu abigiyemwo, fatanije n'abagira neza, bana b'Imana, bana ba Nyagasani. Ahubwo musuhuze umubyeyi Kagame uti uragahora ku ngoma, uti ahubwo uti biranatinze ahubwo tukamunani kuzagera bameze gute kuko tuzamutora. Ubundi ndaje nywa amata, iri hafi kubyara, mbyiruke, mbyibuhe, maze umuhungu wahungu bandwanire, ahubwo ndaje itoto usanganira. Nimara kwikubita mumwerera. Aha, byihorere. Ugiye kongera inkumi neza neza. Mbi inkumi pe. Uzaza ahubwo nugaruka ahubwo uzandeba unyoberwa. Uzabaze ngo uriya ni Nyirabazungu. Uti bati niwe. Kuko nabonaga se yarashaje. Bati nuko yabonye akerera. Murakoze, Imana ibahe umugisha, Mana mujye muhora mutureba, kuko Imana koko ni umubyeyi, kuko tumaze kujya tubona natwe abatureberera, bakatuvuganira, bakatugirira neza, n'ubu kandi muracyatugirira neza. None se ibikanka turimwo ubu ngubu ahubwo turishima kuko izuba ryavuye. Ubundi yagwaga, imvura yagwaga tukazivamwo, tukajya kureba gifite kamitende tukaba ariho duhagararira. Ubu rero nyine ngo ugiye kubyiruka? Ubu ngiye kubyiruka. Paul aragahora ku ngoma. Byose ni amaboko. Ndakubwiye ngo kwa munani kugiye kera, yaba ariko kwari kuzabamo ku kwa gatandatu, ngo bibe bigize vuba ku itariki 4 z'ukwa munani. Umva byaba byashobokaga umuntu yajya atozana, umva n'intoki zose yajya n'amano yashyiraho hasi. Ni ukuri kw'Imana. Hano yadukuye ahantu hakomeye, urwobo yadukuyemo ntabwo tuzarwibagirwa. Mukecuru, reka tugushimire, urakoze cyane. Ni ukuri namwe murakoze cyane. Murakoze kuko mutwibuka mukaba mukituma. Ubu nanze ko hari umuntu umuyobozi uzaza mu nzu yanjye. Abayobozi bayikikije mama we, maze rwose mbona nanjye ndishimye. Ni ukuri. Urakoze cyane mukecuru. Yego rata, namwe murakoze mwokabyaramo.